dorohamye bwanje uko imana emaye kishimo ikarenza ona gakiza hari impiriye agakiza nakabonye ko nandika kino gitabo kubyabaye ku Rwanda mu 1994 maze kwandika kino gitabo nibwo nabonye imana kugenda nyigaragariza ariko nari ntarabimenya kumenya ibyo ari byo nyuma rero nza guhabwa kino gitabo amagambo igihumbi yo gusigasira ubugingo bwawe uko nakijijwe no kwizera. Mana rero ntabwo yankunze kuko nari nkunze, ntabwo yankunze ibyo nari kuzatunga, ahubwo yankundiye kuko naciye bugufi nkagenda nyimenya ibyo nayimenyeho, ibyo nayumviseho, noneho ndashishikara njya mu ijambo inkundira ko nayimenye atari uko nari nkunze, kuko yaba agakiza yaba ibyishimo Imana yampaye ntabwo nari mbikwiriye. Imana rero nakomeje kwibaza nti ese Mana ntabwo uri guta igihe cyawe ubona nkwiriye agakiza kawe? Ariko Imana yakomeje inyiyereka inyiyereka inyiyereka, nanjye ariko nibaza nyuma nza kubona ko Imana yagira ngo mbone ubutumwa bwanjye, ubwo butumwa nta bundi rero yagira ngo mbone bwari ubutumwa bwo kwakira Kristo ngo mvuke mbe mushya ikiremwa gishya muri Kristo. Imana ndayishima ko yatumye mbona fungura amaso mbona ko agakiza nta kikaruta, ndakakira mvuka bundi bushya mba mushya muri Kristo, akaba ari bwo butumwa ngushishikariza nawe ufungura amaso wo gushidikanya wakira agakiza ubikiremwa gishya muri Kristo, ubona ibyishimo Imana itanga, ubona ibyiza biri mu gakiza, kuko ako gakiza kazakwamutsa inyanja iri imbere ushobora kuba utabona n'amaso y'umubiri. Nkabwira nti rero Imana iriho, Imana itanga ibyishimo, ibyo byishimo bibonekwa mu gakiza, ntabwo bibonerwa mu by'isi. Iyo ukiri mu isi ntabwo ushobora kubibona, ariko iyo ugeze mu gakiza nibwo ubona ibiterekwa amaso y'umubiri, maze ugashyira ubwenge ku gihe ugakizwa ukavuka mu bushya muri Kristo, nawe ukazambika ikamba urya munsi. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.